Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe bene data n'umunezero nanone kongera kugira amahirwe yo kumva ijambo ry'Imana kuko ijambo ry'Imana ni ryiza ni byo kurya turarikeneye turarikunda turarikunda kuko riri mu bigomba gukundwa ni umugisha rwo gukunda ijambo ry'Imana ni umugisha kuribonera umwanya noneho ni umugisha ukomeye kurisangiza abandi n'ukuri tujye tubinezererwa ubwo nshimye Imana mu mutima wanjye kubw'uyu mwanya mwiza yongeye kuduha kugira ngo tubashe gusangira ijambo ry'Imana twumve icyo Imana itubwira muri aka kanya. Mbere yo kwinjira mu ijambo ry'Imana rero Imana impaye reka tubanze dusenge. Mana turagushimye kubw'ijambo ryiza uyu duhaye. Ni ukuri ijambo ryawe nibyo kurya ijambo ryawe rigira imbaraga ijambo ryawe riradukomeza ijambo ryawe riratumurikira ijambo ryawe kandi turarikeneye. Turagushimye rero kubw'uyu mwanya mwiza kugira ngo turyakire n'imitima ishima turyakire n'imitima ikunze turyakire n'imitima iciye bugufi kugira ngo twumve ubushake bw'Imana nuko rero nciye bugufi nk'igikoresho cyawe Imana kugira ngo uvuge utubwire natwe twumve kandi tumara kumva twumvire kandi dukomeze gukora ubushake bwawe kandi icyubahiro gikomeze kuba icyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen. Ijambo ry'Imana rero Imana impaye ngira ngo dusangire turarisoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice ni cya gatatu ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice cya gatatu reka duhere ku murongo wa 15 tugeze ku murongo wa 22 reka tuhasome mu izina rya Yesu. Yohana abwira abantu ibya Yesu nuko abo bantu bagira amatsiko bose bibwira yuko ahari none Yohana yaba ari we Kristo. Nuko Yohana abasubiza bose ati ni koko njyewe ndababatirisha amazi ariko hazaza undusha ubushobozi ndetse ntibinkwiriye ko napfundura udushumi tw'inkweto ze uwo ni we uzababatirisha umwuka wera n'umuriro intara ye iri mu kuboko kwe kandi azeza imbuga ye cyane amasaka yahunike mu kigega cye naho umurama azawucanisha umuriro utazima akomeza kubwiriza abantu ubutumwa bwiza kandi abahuguza byinshi ariko muri icyo gihe umwami Herode acyashwe na Yohana kubwa Herodiya muka mwene se no kubwa ibindi bibi yari yarakoze kuko ibyo byose kuri ibyo byose yongeraho iki afata Yohana amushyira mu nzu y'imboshyi Yesu abatizwa nuko abantu bose babatijwe na Yesu amaze kubatizwa agisenga ijuru rirakinguka umwuka wera aramumanukira afite ishusho y'umubiri usa n'inuma ijwi rivugira mu ijuru riti ni wowe mwana wanjye nkunda nkakwishimira. Iri ni ijambo ry'Imana mu by'ukuri birashoboka ko wari usanzwe unarizi ariko nk'uko nkunda kubivuga ijambo ry'Imana ntirisaza ijambo ry'Imana rihorana ubuzima ijambo ry'Imana ni ubuzima rihorana ubuzima niyo rigarutse urusanzwe urizi wumva ko hari ikigomba guhinduka haba hari icyo Imana ivuze haba hari icyo Imana ishaka kutwigisha haba hari icyo Imana ishaka kutwungura ubwo rero niyo mpamvu ijambo ry'Imana niyo rigarutse niyo waba warusanzwe urizi niyo waba wari wararifashe mu mutwe riza rifite ubuzima ijambo ry'Imana rifite ubuzima ababizi barabizi ababyumva barabyumva ijambo ry'Imana ni ubuzima. Aha rero ni Yohana umubatiza ari mu butayu uziko ari umurimo nyine yari yarafashe wo kwiyegurira nyine umurimo w'Imana ndetse ngo ava no mu rugo aragenda ajya mu butayu akajya atungwa n'ubuhura akajya atungwa n'imbuto akajya atungwa n'amazi ariko ari gukora umurimo w'Imana urumva yari yarabyiyeguriye yari yarabihisemo yari muri uwo muhamagaro mu by'ukuri ntabwo byari byoroshye urumva nawe kuba
kuba mu ishyamba niko navuga kugenda uvuga ubutumwa bwiza ugenda ubwira abantu ngo nibiha nibyaha ugenda ubwira abantu ngo batunganye inzira z'Imana ugenda ubwira abantu ngo nibave mu bibi ntabwo ari umurimo wari woroshye ntabwo ari umurimo wari woroshye cyane ko mu by'ukuri ijambo ribwira abantu ngo bave mu byaha ijambo ribwira abantu ngo bareke ibibi ijambo ribwira abantu ngo nibagororoke bave mu byo barimo bakora ibyiza ntabwo ari ijambo ryoroshye ntabwo ari ijambo ryoroshye kuvuga kubera ko mu minsi ya none ntabwo abantu bagishaka kwihana ntabwo abantu bagishaka kureka ibibi ntabwo abantu bagishaka guhinduka ni ikibazo gikomeye ariko Imana ishimwe ko ahangaha Yohana avuga we baramwumvise baramwumvise kuko tubona ko ngo abantu bahuruye cyane bava imihanda yose bajya kumva uwo muntu uri kuvuga uvuga n'ijwi rirenga avugira mu butayu ari kusakuza cyane nimutunganye inzira y'Uwiteka nimugorore inzira ye nuko abantu barahura baraza akababwira ubutumwa bwiza abemeye ngo akababatiza bamwe bakaza abandi batise twe dukora iki akabasobanura icyo bagomba gukora abantu bashinzwe b'ingeri zose bingeri zose abaturage bisanzwe bakava mu mirimo bakaza kumwumva abakozi mu ngeri zose bakaza kumwumva yewe n'abasirikare baraje ngo twese dukore iki abapolisi abantu bose baraza bati tubwire natwe dukore iki kuko yari afite imbaraga yari afite umwuka wera umuyoboye yavugaga ibintu bishorewe n'imbaraga z'Imana ku buryo namuvaga ijambo ryabahindishaga imishyitsi bakaza bihuta cyane bakabaza bati se twe dukore iki tugira inama twe tubigenze gute mu kazi dukora tubikore gute twebwe aha duhagaze tugira inama twe tubigenze gute akababwira uburyo bagomba kwihana akababwira uburyo bagomba gukora kugira ngo Imana ibishimire bakemera bakatura bakihana na bakababatiza kubera ukuntu bamuganaga ari benshi ahangaha niyo kibazo cyaje kuba noneho batangira kwibaza mu mitima yabo baravuga bati se uyu nguyu yaba ari we Kristo kubera ko babonaga imbaraga bikorana n'umwete n'umurava n'ubwitange n'ubushize mwamanga ababwiza ukuri ntacyo atinya adaca ku ruhande baratangira bati se yaba ari we Kristo mu gihe bakibaza ibyo nyine noneho baratinyuka baranamubaza bati se yaba ari wowe Kristo nuko ubwo niko yabasubizaga nyine arabasubiza ati ni koko njyewe ndababatisha amazi ariko bazazundusha ubushobozi ndetse ntibinkwiye ko napfundura udushumi tw'inkweto ze arabirura ababwiza ukuri aravuga ati mu by'ukuri ntabwo ndi Kristo nubwo mbabatiza nubwo ndi kubabwiriza ariko njye ndi Kristo ntabwo ndi Kristo kuko inyuma yanjye hazazunduta undusha ubushobozi ntibinkwiriye ko napfundura n'udushumi tw'inkweto ze amuhaye icyubahiro cye amuhaye ikuzo rye ari aciye bugufi aravuga ati ntabwo ndi Kristo oya ntabwo ndi we ntabwo ndi Kristo ahubwo ndi intumwa ye ndamubanjirije kugira ngo mbategure mubone uko ahubwo muzamwakira azasange hari ibyo mwamaze gutunganya atuzaza arakomeye muvuga uko aramuvuga ibigwi aravuga ngo uwo niwe uzabatisha umwuka wera n'umuriro intayaraye iri mu kuboko kwe kandi azeza imbuga ye cyane amasaka yahunike mu kigega cye naho umurama azawushyira mu muriro utazima umurama azawucanisha umuriro utazima arabirurira aravuga ati harunduta intara iri mu kiganza cye ni ukuvuga ngo Yesu arashungura imbuto nziza zikajya ukwazo hanyuma n'umurama ukajya ukwawo Imana idusobanurire ngo kandi akomeza kubwiriza abantu ubutumwa bwiza kandi abahuguza byinshi ariko muri icyo gihe umwami Herode acyashwe na Yohana kubwa Herodia muka mwene se no kubw'ibindi bibi yari yarakoze kuri ibyo byose yongeraho iki afata Yohana amushyira mu nzu y'imbohe nubwo Yohana yavugaga ubutumwa nubwo yabwiraga abantu bagahinda imishyitsi nubwo abantu bihanaga ariko urumva si bose nubwo abantu yarabacyahaga akavuga ati nimuve muri ibi nuko ageze kuri Herode rero agira ngo nawe ni umuntu uri bwumve amubwiza ukuri amubwira icyaha yakoze cyo kuba afite umugore utari uwe ariko se undi nkawe yakabyumvise ngo ace bugufi
nkuko abandi bari guca bugufi bakihana ibyaha nkuko abandi bari kugisha inama ngo twudukore iki washinga ijosi ahubwo aramufata mushyira mu nzu y'imboye naho birahari Imana idufashe cyane bantu ntibashaka kumva ukuri ariko nyine ukuri ni ukuri amubwije ukuri amweretse icyaha cye undi nkaho yaciye bugufi ngo yihane ahubwo ahita amwereka ko amurusha ubushobozi ahita amwereka ko amurusha imbaraga abamushyize mu nzu y'imboshyi nuko ngo abantu bose babatijwe na Yesu amaze kubatizwa agisenga ijuru rirakinguka umwuka wera amumanukira afite ishusho y'umubiri usa n'inuma ijwi rivugira mu ijuru riti ni wowe mwana wanjye nkunda nkakwishimira Imana ishimwe Imana rero igimara abantu impaka Imana igishyira ibintu mu mucyo urumva abantu bibazaga ese uyu ni we Kristo bibaza kuri Yohana kubera ibintu yakoraga arahubwira ati oya ntago ari njye Kristo ahubwo uzaza hanyuma andusha ubushobozi Yesu rero nibwo yazaga nawe amusanga muri Yorodani ari kubatiza nawe Yesu yicisha bugufi araza ngo abatizwe Yohana abanza no gutinya aravuga ati se ni njyewe wakubatiza cyangwa niwe wakambatishe Yesu aravuga ati emere ukore kugira ngo dusohoze gukiranuka bene data hari ibyo tugomba gukora kugira ngo dusohoze gukiranuka emere ubikore kugira ngo dusohoze gukiranuka iri jambo rirakomeye cyane hari ibyo tugomba gukora bene data bijyanye n'ijambo ry'Imana kugira ngo dusohoze gukiranuka Yohana aramubatiza rero Imana ireba mu mitima ireba izaba ireba ibyo abantu bibwira ihita ikemura ikibazo bari bafite mu mitima yabo ijwi rivugira mu ijuru umwuka wera aramanuka mu ijuru y'inuma agwa kuri Yesu ijwi rivugira mu ijuru ngo uyu ni umwana wanjye nkunda cyane nkamwishimira bajya basobanukirwa aravuga ati noneho uyu niwe Kristo uyu niwe Kristo ntabwo Yohana umubatiza ari we Kristo nubwo twari dutangiye kwibwira ko yako ntabwo ari we noneho biratandukana bene data mujye mutandukanya ibintu Imana ni Imana n'abantu ni abantu Imana idufashe cyane Imana irabasobanurira ikuraho urujijo bamenya Yesu wari we Imana iritamurura irabyivugira ubwayo mwuka wera aramanuka abantu barasobanukirwa babona ko Yesu noneho yahageze yahageze kandi aje yoroheje kandi aje aciye bugufi aje atanga urugero rwiza rwo kubatizwa nawe aremera nyine ajya muri ayo mazi menshi Yohana aramubatiza abashoboje gukiranuka abantu babo barasobanukirwa babonye iby'Imana ikoze Imana ishimwe rero ko igikuramo abantu urujijo ikagaragaza ukuri abashidikanyaga bakabona ukuri Imana yacu ni Imana isobanutse ni Imana isobanutse ni Imana igidusobanurira tukamenya ukuri tukamenya aho duhagarara tukareka kujarajara tukareka gushidikanya tukareka kwibaza ku bantu tukareka kwita ibintu amazina atari byo Imana yashirasobanutse bene data rero Imana ibaho umugisha kuko kumva ijambo ry'Imana ahangaha ni ijambo ry'Imana ritubwira ngo hari ibyo tugomba gukora kugira ngo dusohoze gukiranuka tukandi tugomba kumenya Yesu wari we n'uburyo yaje na misiyo yamuzanye yaraje kuducungura kandi yarabikoze yamenye amaraso ye ku bwacu kugira ngo tubone ubugingo nahaci yo kumwiringira nahaci yo kumwizera kubera ko ni Imana nta yindi nzira dufite tujyana mu bwami bwo mu ijuru nta wundi wadupfiriye nta wundi watwitangiye ni Yesu Kristo umwana w'Imana ubwo rero tugomba kumwubaha tukamuha icyubahiro akwiriye tukamukunda tukajya tumushimira igihe cyose kubera ko yakoze umurimo ukomeye yapfuye mu mwanya wacu twebwe tubaho ubwo rero ashimwe kandi azahora ashimwe igihe cyose icyubahiro cyose ni icye ibihe bidashira reka dusenge Imana turagushimye kubwo ijambo ryiza tugejejeho uri Imana isobanura ibidasobanutse uri Imana ijya yereka ubwoko bwayo bakayibona Imana ndinyize kugira ngo ugira abo uyereka mu gihe cya none ugira busobanurira wa Mana we abantu basobanukirwa ukuri abantu basobanukirwa inzira y'ukuri abantu basobanukirwe iby'uru rugendo rujya mu ijuru abantu basobanukirwe n'ijambo ry'Imana abantu bace bugufi bakora iby'ijambo ry'Imana risaba bemere babikore kugira ngo basoze gukiranuka mwuka wera
wera dufashe mwuka wera tuyobore kugira ngo tubashe gukora imirimo myiza twaremewe impamvu turiho ni ukubera imirimo myiza twaremewe kugira ngo tuyigenderemo kubera ko ari Imana idushakaho urakoze mana yacu ngaherekeza iri jambo ishehore imizi mu mitima ya benshi kandi abazaryumva bazumvire kandi bazakomeze kuguha icyubahiro byose mbisabye mu izina rya Yesu amen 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 Yesu niwe shuti yawe